Anti, numva uri ku miguru. Ahubwo mfashe cya kigore ngo ni Gatarina, ndagifashe nkigejeje kuri polisi. Ubwanjye ndamufashe gutya mugeza kuri polisi. Ahubwo mukuru wawe arahari? Sinzi, njyewe nari ndyamye rero, sinzi, ariko banza agihari. Oya, kandi mbona nta modoka ye ihari. Banza yagiye, ngira ngo. Ese anti, ntawe ubigufashije? Nta muntu wabigufashijemo? Allo, allo, none se urahagana hehe? Wa mugore ndamufashe, cya kigore ndagifashe nkigejeje kuri polisi, bari bansabye ziriya mpapuro z'ubutaka. Nyine urabizi ko ari wowe wajyanye n'uzi urufunguzo rwa chambre, ndabigenza gute? Iminota mike, mbabara rwose wihute pe. Mbabwiye ko mu minota 30 ndaba mbagezeho. Sawa sawa, urakoze. Shyira mu ry'inani. Oya, humura humura, ntacyo uba uhura uri kumwe nyine. Reka rero tutakareyo twese, wallahi. Turajyana. Shayi bana, turajyana tu, reka. Njyewe ngomba kuza nkaba i Kigali nk'abandi wenda. Na gute uzumva ko nkomeza gutuburira abantu n'aha ngaha nibaramuka se noneho bamfasha? Mu izina rya Yesu, pereza, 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 pereza. Ariko se usigaye uri umusazi? Abagabo bose usigaye babonamo papa? Utongera nkazongera nkakujitura wowe. Banza witonde. Wa mugore, nkwice nkwireke, ndekura nanjye. Ariko cyo ntabwo uri kumbwira, nta kintu na kimwe uri kumbwira, kandi wampamagara umbwira ngo uranshaka, gusa ngerageza kurya. Ega hari igihe umuntu aba afite ibintu byinshi byo kuvuga, ariko nyine umuntu akabura aho abihera, cyane cyane uwo bari kumwe iyo atari kumufasha. Basi se wowe urimo uranyinginga ngo nimvuge, wowe wavuze basi, nta kintu ufite cyo kuba Mubwire. wambwira? Iki se cyo mubwire? Iki cyo mwakire. Unyakire, unyakiriza iki? Ubuse ugisanga navuye mu rugo nta kintu mfashe? Ubu nje hano ngo ugire icyo umbwira, ari ukumbwira ngo ibyo kunyakira. Nigendere kwanza. Ubwo ngubwo niba nubona n'ubundi ntugutanigisha, nugira ikintu ku mutima wumva ushaka kumbwira, uzambwire cyangwa uzabyigarure. Ubwo niba wumva ubikeneye, nta kibazo, uzambwira. Kivuze koko. Mwiriwe neza. Mwiriwe. Hari n'abakumangiye se mukankungingurira. Sorry, ntabwo nari numvise. Okay. Maze iminsi nikatisha aha ngaha, nibaza umuntu waba wari mu cyangaha. Kumbe ni mwebwe. Yego, ni twebwe. Okay. Amazina yanjye nitwa Rema. Byaba byiza namwe munyibwiye nyine tukarushaho kumenyana, nimba nta bitababangamiye. Nta kibazo. Njyewe nitwa Robert cyangwa se Roberto, uko wabyifuza, nta kibazo. Okay. Nitwa neza. Murakoze. Ah, none se ukunda abakobwa cyangwa waba uri muri ba bahungu badakunda abakobwa cyangwa? Kubera iki? Ni njyewe nawe. Wa mugore we, wakunshandaze ngo njye mpura nawe buri gihe, wakuntumye umubwire ko wambuze. Ariko reka maze nkubaze, njye nawe ubundi dupfa iki? Ko nagufungishije umaze kunkorera amakosa, ngahita nza nkakwakira imbabazi, bari kugufunga kugeza kuri uyu munota, ni iki dupfa? Kimbwire nkimenye. Uje kunkora mu nkovu, uje kuntoneka kugira ngo unyibutse ko wamfungishije. Ariko nagufunguje. Warakoze ngo bakuriye amafaranga. We n'uriya mupfumu nyine. Ibyo abapfu biribwa n'abapfumu. Urarangaye, amafaranga turayarya. Yes. Ntabwo nari naje gupfumura, ntabwo nari naje gupfumura isambu koko. Nk'umuntu w'inshuti buriya nayobewe, ni ukuri kw'Imana kabiraga ni wowe ukozemo. Umuntu w'inshuti, amafaranga yanjye urayafashe, urayariye yose, urayamaze kuko urangambaniye. Weneguye. Cyane. Nta kindi ushigaje kuvuga ngo nguhe ukuri? Kumpe. Wow, bravo, uzi kuvuga neza. Ikindi utari uzi, nzagusaza, nzakugenda mu maraso, nzakwinjira nka virusi ku buryo uzanyuhuka ugasigara ungana n'urushinge. Nzagutoraguza amashashi, izo nguti wambo uzazibangira ku mutwe. Ushaka iki se? Andrew. Andrew? Ariko kumbi niyo mpamvu mudashaka abagabo, mwirirwa muri kwirukanka muri rubanda mujya gutwara abagabo b'abandi. Ntawe washatse, nta n'ubwo uzi uko twahuye. Nawe urashaka ngo ngewe umugabo wanjye? Ayiwe data we, ndagusetse cyane. Byo gushaka umugabo se n'indi bigutumye wandushyiwe? Ngewe ndi indushyi? Ni wowe ndushyi, kuko ushaka kunsenyera urugo. Ngo urashaka umugabo wanjye, ko atagukunda, ko atakuzi, uzamubona hehe? Wandushyiwe, yaba nkunda yaba atankunda. Indushyi Urumva? Njyewe? Icyo ngendereye ni ukugusaza, nta kindi. Ankunde ntankunde, nta kindi nkeneye. Ni ukusaza yo. Ese Ntabyo uzabona. Ubundi Disi. Wa mugore we, warambitse iyo Bibiliya hasi nkakwereka, nibura nkagucanga, nkagukubita ku buryo ushobora kugukura nk'iseri ry'amenyo. Ayiwe data we. Nibura nkumva ko naruhuka. Ubwo urabanyicisha imbere, uzi ko nagukunda. Njyewe ntabwo ushaka kurwana nawe, nta nubwo ushaka kugira ngo userere nawe. Ibyaguserereje birahari, birahari kuri njyewe. Rero mfite umutima mwiza. Nshwi. Ndanezerewe, ndi kumwe n'umugabo wanjye Andrew. Yego, genda ukomezanye na Andrew. Yes. Ese hagarara, hagarara, hagarara nkubwire. Iyo uhagarara se nkakwereka, nkagufata, nkakunywesha kino kiziba ukagipakira muri icyo gifu cyawe, urumva? Narangiza nkagufata, nkakuzingazinga, nkagushyira muri enveloppe ya 50, nkajya kugutapa mu myanda wanjijewe. Umva Gatarina, uzi, umva, ntabwo ari Gatarina wawe undi uzi. Nagenda nkagufata, nkagukuramo ayo menyo yawe yose wanjijewe by'urugore rubi. Bandebera, dore ukuntu rugenda we. Ndebera, ni uko wirukanse sha, iyo utirukanka ngo urebe. Ndabona umeze neza noneho. Ngaho mbwira rero, kutanywa se? Ndanywa. Ngaho mbwira, byarahinjiye se? Yayinjiye. Yego nyine. Ako nawe uzi gusetsa. Ariko si urabona byanyorohera ko none nahita niteresha inda kwa Robert aka kanya? Hanyuma harabura iki ko naguhaye money? Wowe humura, tegereza wihanganye, deal izacamo neza kandi ndabizi. Bizacamo gute? Uzabigenza gute? Buriya rero hari n'ukuntu dushobora kubigenza. Gute rero? Noneho tukamukenesha agakena, yamara gukena agasubira iwabo mu cyaro. Ikipe ukina nayo urayizi. Buriya Robert ni umuntu ufite gahunda kandi uzi ubwenge, afite imibare myinshi ku buryo nta kintu wamubeshya. Wabigenza gute? Ariko uzi ko usetsa. Umva mbanze nkubwire, aho ubwenge bw'abagabo burangirira niho ubw'abagore butangirira. Itondewe, gahunda turayisoza neza. Reka rero nkwereke, icyo twavuganye cyangwa gahunda twahanye niyo kwiteresha inda kwa Robert. Ubundi ibindi by'imisozi uri kuzana, ibyo guca hirya ku ruhande, ntabwo ngewe mbyumva, sibyo? Kora akazi. Urumva, gahunda tuzayikora neza kandi tuyisoza. Sawa. Njye ndagira ngo umbwize ukuri, umbwire rwose ko nkunda pe. Urumva igihe ibyo wacecekeye wambwiye ko unkunda ukareka gukomeza mu gihirahiro. Rero rwose Joy, reka nkubwize ukuri, nk'ubu ngubu uje nari nifungiye aha ngaha, nari nigendeye, sibyo? Hari utundi tuntu narengeyemo. Reka ibyo bintu tuzashaka umwanya wabyo twicare tubiganireho. Si turafata ibintu gutya tubiganire hano mu nzira koko? Umwanya wabyo se kubera iki uko kandi mpari wambwiye? Rero Joy, wowe hari ikintu utari kumva. Njye ntabwo mba nshaka ko dufata urukundo rwanjye nawe ngo uyu munsi dukundane, ibintu bigende neza, bimere neza, ejo usange twatandukanye, ibintu byatangiye gupfa nk'uko njya mbibona aha ngaha hanze. Urumva rero mba numva ahubwo afazari wenda twavuga tuti reka tube tubihaye igihe, cyangwa se ukambwira ngo uriteguye. Iryo jambo wowe rero nari narategereje imyaka myinshi, ni ukuri, sibyo? Ubundi se kuki utari warabimbwiye? Njye ndi tayari rwose pe, ndi sérieuse rwose. Nuko reka mubwire, ibanza umpereze isezerano. Kumva Joy, umpereze isezerano, umbwire neza ko yuko haza ibintu byiza, haza ibintu bibi, wenda twacana mu bintu bimeze gute na gute, uvuga uti we Dimbi, ntabwo nzigera nkwanga, sinzigera nkwibagirwa, twemeranye ko urukundo rwacu rugiye kuba urukundo rukomeye. Wirinde uruha, wirinde winaniza rwose. Ubu se muhungu mwiza, ubu koko nakuvaho nkajya hehe? Wowe ubu se hari undi muhungu muri karitsiye ubona basi kurusha? Uri umuhungu uzi gukora, uri umuhungu witeje imbere. Ntabwo nkunda rega uzanjagari z'abasore zirirwa zicaye mu bipangu. Muri nacyo kintu ngukundira cyane, nkunda umwana w'umusore nkawe uhagurutse agakora, agakura amaboko mu mufuka. Reka mubwize ukuri cyo, nanjye ntakubeshye, wenda nuko umuntu agira akantu ko kwihagararaho, ariko nanjye wari umukobwa w'inzozi zanjye, wa mukobwa naryamaga iyo bitangiye kukurengaza, nkaryama nkagira gutya nkumva nyine, nkaryama ngaramye ntekereza kuri Joy, nagira gutya nasinzira agatotsi Uravugisha kakaba karamunike, nagera mu nzozi gutya agatotsi kakaba kangaruriye Joy, nyine nkumva nanjye ndi kwinjira kuba narakundana nawe, turi ariko hanze baguhoberesha umva ngo Ariko noneho Sekera. Oya, si uguseka. Buriya hari ukuntu Umunyarwanda avuga ngo watsa umuriro ujunditse amazi. Urumva noneho mpise mbona yuko kujya kuwuzimya wa mugani iyo wayajunditse, urumva bikorohera. Najyaga nemera bene ubu bujumba kubuhekenya. Akira aka ngaka none ushaka. Nawe ubonye ibyo nzimanira nawe. Uretse ko ariyo funguro usanganye gusa, ncana umuriro se nkokereza hakiri kare? Ntabyo nkeneye. Uravuze ngo natse umuriro. Ni uwakije umuriro ujunditse amazi waho. Ese ushatse kumbwira iki? Wowe mu bantu natinye nawe ubamo. Uriya mugore yari yambona se bwiru? Uriya mugore ukuntu yampemukiye. Mureka ariko. Ukuntu yamfungishije, uriya azi ngo yarabikemuye, ubu nibwo nje bundi bushya. Uzamugira ute se kuri ari umukire? Uzamutwara iki mu by'ukuri? Ni umukire. None. Ni umukire. Aca abantu rwose. Umukire se niba yarakize no mu mutwe, cyangwa agapfundura umutima wanjye akareba urwango nibura amufitiye. Uzi ibintu ngiye kumukorera noneho? Ntacyo mvuze, ntiteranye. Ngo umwucira gute se? Uriya mugore ngiye kumusenyera. Kumusenyera, uzamusenyera wumva ko ari uzazana katiripurari urimbura inzu, uzamusenyera uvuga ngo uri igitifu w'umurenge runaka, ku buryo uzagira uzamusenyera nkande ngo hano wenda ngo wajye kugira ibikorwa remezo, wumve ko ibyo bintu, urumva ibyo bintu bizashoboka koko? Bwira ubwo muri mugore yankoreye akamfungisha, ngiye kumutandukanya n'umugabo. Icyo cyonyine ndakeka aricyo cyamubabaza. Ngiye kumutandukanya n'umugabo. Gute se? Ugiye kurega uriya mugabo? Ujya kurega uriya mugabo ari inzirakarengane koko? Ugiye kumurogesha koko, ko nzi ko nta burozi ugira? Ugiye Nakubwiye ngo ngiye kumutandukanya n'umugabo we. Gute se uzabigenza gute? Ariko wirira basi, banza ugire basi mbabarira, usobanura uburyo uzamutandukanya n'umugabo we. Nzabikora mu buryo bwanjye. Uriya mugore. Yakirigise inkuba, yakirigise inkuba. Azayigukubitisha rero. Nta nkuba ikubita indi, nzamwiyereka, ntabwo anzi. Okay, bishatse kuvuga ngo wowe wigize inkubakazi, ugiye gukubita umugabo we, yego? Arambarirwa, ntabwo anzi. Sha, nanjye ndanganda umufana. Udafana. Aha ngo utumire musururu akaritiro k'ikigage, sibyo? Ngo uhoze amarira, humura. Ndakemera, sinkiyemera. Rose chérie, niko ye ku wundi wajyaga uza ukantera urwenya, nkaba mbona wabaye sérieuse, byagenze gute? Ko wandakariye, twapfuye iki? Reka, ntacyo. Hari ikibazo ufite se? Reka mubaze. Gatarina mupanga iki? Nta kintu mupanga? Gatarina wese kandi? Uriya mudamu w'inshuti yanjye. Uriya, ndakubwiza ukuri, urabizi ko dukundana, uriya namumenya ari uko atangiye kuba inshuti yawe. Nta kindi rwose twapanga uriya mugore. Nta kindi kintu mupanga? Ariko se noneho ndagira nti, urabona uriya mugore twapanga iki? Twaba twahuriye he? Eh? Ko namumenya ari uko umuzanye muri uru rugo. Ko yambwiye ko umubano wanjye nawe yawugizemo uruhare kugira ngo tubane, ngo ashatse ubu ngubu yanabivamo, ngo mwari muziranye, kuki utigeze ubimbwira ko mwari muziranye guturuka kera? Ariko noneho rwose abagore muranshimisha cyane. Umuntu ejo bundi akwibye amafaranga, akugurishije isambu ya pirate, uragira ngo noneho n'urugo rwacu arusenye, njye nawe dutandukane? Nta nubwo ushobora kubanza ngo ushishoze, utekereze? Eh? Ntabwo wowe wabitekerezaho? Aragira ngo njye nawe atugonganishe, natwe ubwacu dushwane. Kubera iki? Ibibazo mumazemo iminsi muri kumwe. None se ko atabikubwiye mbere, akaba abikubwiye n'ubundi ari uko amaze kuguteza ibibazo byose, we ntabwo wabitekerezaho? Chérie, nyizera rwose, urabizi ko nta kibazo twagirana, kandi ndagukunda pe, sibyo? Ngaho rero tuza, kandi ujye umbwira ikibazo ufite kugira ngo tugikemure, nibyo bizatuma umuryango wacu umera neza, sibyo? Sawa, ngaho ndakubabariye. Humura chérie. Turahuye mwa. Katerina! Nawe wasirimutse ujya koko? Amba! Bite se? Mwa! Amakuru? Ni meza. Uracyanyita Gatarina koko? Nawe rwose rega izina ni rye. N'ukuntu umaze gusirimuka. Njya nyita Kati. Ego, Kati, ça va, umeze ute se? Sha, meze neza. Turahuye. Umva, nkeneye amakuru menshi nawe. Ubu ngurira ahantu nari nicaye. Icara disi, umpereze amakuru. Mwana, cyokora wa mugore we. Kanicare. Ariko ikinyamujyi cyanyu, ndabona umujyi rero warakuguye neza, umeze neza. Aya nta birenze, ariko turabona naranguye neza cyane. Ahubwo nyihera amakuru. Amakuru yaye. Ngo umukobwa agira atya arajya i Bugande gushaka umugabo. Ngo iki? Ibyo bintu bisa bikweheye. Mwana, nta cyabira kuri aka gasozi ngo nkiyoberwe. Makobwa yuga. Mana isibije, reka nkubwire Gatari. Umva rwose Gatari, nta kintu nzi kuva nagera muri kiriya gipangu. Icyo cyo kuri amakuru nzi ni uko umukobwa ajya kugenda ikaritsiye yose, nta n'umwe mu buzima n'umwe yasezeye. Ibyo rero byo kuvuga ngo yagiye Uganda ngo n'umugabo, ahubwo we hagize Imana sha yamubona. Koye. Ubwo uruvuga rero ko ntabyo uzi. Umva. Mary niwe wamushakiye umugabo. Ngo iki? Noneho barangiza ngo ntabyo uzi. Ibi bintu uri kuvuga biri kunshaka. Mary, uyu mama tubana, niwe washakiye umukobwa umugabo? No, urambeshya. Ibyo bintu si bikuye hehe? Twaretse kwijijisha. Umva, icyo bikora kuki mukunda kuba muri ruriya rugo? N'ukuntu ari abagome. Gusa namwe mubigiriramo amahirwe. Agira atya. Robert bamushakiye umugore. Ashyingiye makobwa, ubu usigaye ni wowe. Ubu narabuja gushakira umugabo. Gusa ibyo Mana, wa mugore ugira umunwa we, ugira amagambo we, ibyo bintu noneho ndumva bindenze. Esh, ngira umunwa gusa se? N'amatwi ndayafite, buri kimwe cyose mba nkizi, si amagambo yonyine, byose ndabizi. Oya, ibyo ngibyo birarenze, Mary, oya. Arewe. Umva. Ubwo ntabyo uzi. Kangende kanigendere, umunwa wawe umukanya uraje utangire umbwire n'iby'iwacu apfira mu cyaro, ari njye maheruka utanaheruka. Ubwo uragiye? Dore kuvuga, Nyagasani. Umva nkubwire, nukenera n'ibindi uzaza mbikubwire. Nzaza sa. Utaza se? Sawa nyine, nzaza. Wigiraga ibiki? Mwijejesha, mwijejesha sha. Ariko siko mbona utanyitayeho, bimeze bite? Ko mbona utanyitayeho? Nakwitayeho gute se? Ntabwo uri kumvugisha, ndabona uri busy, wagira ngo nta muntu wagusuye. Ariko Rema, koko tuvugisha ukuri, wambwiye ikintu gituma unkurikirana gutya? Nkukurikirana? Ariko ubona ibyo bintu nibyo nkunda. Waziritse ku mutima, nufungura amaso uzabona ko atari njyewe unabigize bigezo, unabigize bigezo, unirwanagaho, unirwanagaho.